Mwaramutse abakunzi ba Emmanuel Travel Show, ntangiye mbereka aya mazu. Aya mazu mureba aragura muri miliyoni guhera kuri 4 kugeza kuri 6 z'amakoroni. Aya yose, aya ngaya mureba hariya, aya arageza muri miliyoni 6 z'amakoroni. Icyumba, ibyumba bibiri byo kuraramo, ubwo tutabariyemo salo n'igikoni n'amatuwarete. Kandi urabona aya ngaya nayo bayubakiye mu gihe kingana n'amezi 2. Dore aya ngaya bayatangiye mu cyumweru gishize, ariko ukuntu bubaka aba bagabo biratangaje. Uri kureba guhera iriya nibo bubatse n'hariya. Rero aha ngaha muri inzu y'ibyumba 3 kugeza ku byumba ni 3 gusa ntibirenga, n'ibyumba 2 nta cyumba kimwe kirimo, ubwo tudashyizemo amatuwarete, tudashyizemo ibikoni, tudashyizemo iki. Ubwo bagiye kubaka paka kugeza hariya. Bivuze ngo rero aha ngaha miliyoni 1 y'amakorone iba ihagaze, reka turebera, miliyoni 1, 1000 cy'amakorone kiba kirimo 100,000 by'amanyarwanda. Ubwo 100,000 bikaba birimo miliyoni, uri kumva? Miliyoni 1. Ubwo miliyoni 1 urumva nawe ni nka miliyoni 10 z'amanyarwanda. Rero bivuze ngo aya mazu ukubye na miliyoni 4 ni hafi miliyoni 40 se, nimba ntabaze nabi, miliyoni 40 z'amakorone. Ushaka ku inaha wumva ukuntu bihenze wagura inzu, ariko ngira ngo ndibeshye, muramfasha kubara. Miliyoni 4 cyangwa 6, urumva ni miliyoni 40 cyangwa 60 gutyo, nimba zitarenzemo wenda nkurikije nimba naba ntibeshye. So aya mazu yose aya ngaya niko ari kugura, iya make ni uguhera kuri miliyoni 4. So nshuti zanjye, ni ako kantu nagira ngo mbabwire, mbereke ukuntu hano ibintu bihenze. Noneho mu kuyikodesha, gukodesha izi nzu ni 15,000 kugeza kuri 20 by'amakorone buri kwezi. Ko bagiye kubaka guhera hariya kuza aha hose hari bulldozer, kugenda kugera hariya hose, hariya haruguru. Uretse uru rusozi bazarukubita nk'uko ureba bari kumena hariya, bari kuhamena, hanyuma baze bagire bahubake andi ma apartment. Hano rero ntibigutangaze, ntabwo bajya bubaka ngo bazamure za etaje ndende, oya. Urabona ko ari floor ya mbere, baba bafitemo etaje yo hasi y'amamodoka, parking, barangiza bakashyiraho nka level nk'eshatu, kuko hari urabona level 1, 2, 3, zizaba 4, 4 ntizirenze, kubera ko ngira ngo baba birinda wenda nk'igihe cy'imitingito cyangwa cy'ibindi biza, imiyaga n'iki, ko byagira gute, byayisenya. Noneho aya mazu rero, nk'uko nari ndi kubabwira, kanyabereke neza. Dore ngariya azaza agarukire hano. Aya mazu bivuze ngo 10,000 by'amakoro, 20 by'amakorone buri kwezi, inzu y'ibyumba 2 cyangwa kugeza kuri 3, ni urumva ni hafi ibihumbi, nimba 10,000 ari ibyo 10,000, ahubwo birimo miliyoni, 10,000 birimo miliyoni, mumfashe kubara, imibare yanjye ni mikeya. 1000 hano tukibaramo 100,000 by'amakoroni, nako by'amanyarwanda. 1000 cy'inaha kirimo 100,000 by'amakorone, nako by'amanyarwanda. Noneho ubwo 10,000 niyo miliyoni, urumva ni miliyoni 2. 20,000, 20,000, ubwo ni ibihumbi ni miliyoni 2, sikora? Imibare yanjye ni mike, ndaje mbanze mbibare ndebe, ariko niko nibwo buryo ndi kubibara. So urumva yuko rero n'ayo navugaga y'inzu ararenga izo miliyoni, urumva zirarenga, ahubwo ni miliyoni hafi 400 ngira ngo wumve ukuntu bihenze, cyangwa 600. So videwo rero y'aka kanya nicyo ngicyo yari igamije. Mukore subscribe, bye bye. Ndashaka kubabwira ibiciro ukuntu bihenze. Nk'ahantu urabona haratuje, yego n'impande y'inyanja, ariko ayo mafaranga nawe urumva ko arenze cyane. Ubuzima hano niko bumeze.